Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, ari nako kandi tubibutsa gukanda subscribe, kanda subscribe aho utarabikora cyangwa se s'abonner ku bakoresha ururimi rw'Igifaransa, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu, tujye tubagezaho imari z'imitungo itimukanwa tuba tubereka cyangwa se tubarangira, zaba izigurishwa cyangwa se izikodeshwa. Yes, ni karibu cyane rero. Kuri iyi nshuro tugiye kubereka imari kabisa y'inzu y'ubucuruzi. Ni inzu nziza kandi nini iri hano mu mujyi wa Kigali, ni inzu nziza iri hano mu mujyi wa Kigali ifite imiryango igera ku 10 y'ubucuruzi kandi ibasha kwinjiza amafaranga menshi cyane ari hejuru ya miliyoni 2. Inzu rero iri hano mu mujyi wa Kigali kuri kaburimbo ahantu heza cyane. Inzu wayigura ikaba iyawe ugatunga ugatunganirwa, cyane ko ari inzu nshyashya, ari inzu irimwo abakiriya bayikodesha, ari inzu yinjiza amafaranga menshi, ari inzu iri kuri kaburimbo, ari inzu iri mu kibanza kinini gifite ubuso bugera kuri metero kare 600, ari inzu iri ku muhanda principal, inzu yinjiza amafaranga menshi kandi ishaka make. Ntabicishije amatsiko, ndagira mbabwire ko iyi nzu igiciro cyayo ari miliyoni 300. Ni igiciro, ntabwo ari ihame. Wowe wayisura warangiza wayishima ukatubwira uti: "Mu by'ukuri mfite aya ngaya", nawe ukavuga ushyize mu gaciro, ubundi ukagura, byanga bikunda mwakumvikana. Yes, iyi nzu rero wayikunze duhamagare kuri 0788486797 cyangwa se 0781230123. Si ibyo gusa rero, ushobora kudusanga ku mbuga nkoranyambaga zindi: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X n'izindi n'izindi. Hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni nako kandi ushobora kudusanga aho dukorera mu nyubako ya Centenary House, hanyuma tukagenda tugufasha kugura kandi mu buryo bwiza cyangwa se no kukugurishiriza niba nawe waba ufite aho ugurisha. Reka tukwibutse gukanda subscribe, kanda subscribe wowe utarabikora kugira ngo ujye ubona ibyiza byose tugenda tukugezaho. Tunakwibutsa ko tubasha kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, tubasha kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa tukabafasha kuyibyaza umusaruro, ari nako kandi dushobora no kububakira kandi neza cyane. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami, turabakunda cyane. Ciao ciao.